Ibyansi n'umuco Vivian, ubona inshuti zawe guseka ngo wishime. Amashyi cyane ku byansi n'umuco. Numvaga baraza bambaye impuzu n'icunga. Bamwita n'ibyanzo, ibyanzo by'umuco. Bamwita Rubaga, ni umusizi ukomeye cyane, ni umugabo w'ishyaka ryose hanze. Murakoze, muraho. Uko mutubona hano, turi ibyanzu, turi umuryango w'abasizi. Uno munsi turishimye kubw'umwana wacu, umuvandimwe wacu Vivian. Ye yitwa Sarana, aba Vivian ni umwana wanjye, bagira umugisha. Rero Vivian n'umutware wawe, bifurije urugo ruhire, kuba imfura izakomeza bikurange. Ndagukunda. Biramugoye gukora umukobwa si Ikinyarwanda, rero ko muzungu Nora akivuga neza mu byanzu. Aba bana mwabahaye basohoka Imana ibyanzu. Umunezezwa uhimbaza ubwiza ijuru, ubuhanga bw'uruhehemure ni igihamya cy'ubuhanga bw'Uhoraho. Nagenze henshi, nabonye benshi, ntaho nabonye mwiza nk'uyu, ufite intege zingana zeru, wuje umubyimba utari umuhahano, wagereye inka atari amajagano, kimanura mezi n'inzora, cyo tambuka mwari Rwanda, cyo twegeye mwiza w'ishuri. Isi dutuye yaragutatse, uburanga buragusaga, isonga murasa neza, gusa uyu munsi baragutwaye. Barakuwanyu barakoze ukuri urwije ugirire mu muryango ubanogeye, bituma ukunda ubona kure, kuko ibyo akeza ibyo gakora kajya kwibura isoko. Bishyira kera urwo rurema baguhuje na Seti uzi ubwami muri wowe n'uruhu rwe. Ati: "Icyo ngwino mutarutwa mutuzi wanjye hazira icuraburindi bitagera." Kuva uwo munsi uhita unyurwa, uwakibye urabihamye, no mu murenge bigerayo, shyira kino gihe none imihanda twavuye ari mwe twese dushagaye. Jya wababye tuzabisura wishavura, nubwo iki kigo dusigaye kizadukora ku kizima, gusa ntabwo twagira kandi Imana azadufasha kuko ibyo ni ubuzima byombi. Seti, umusore mwiza mu basore bo ku isi yose, uwo ababyeyi bamusumbuye bose, uyu munsi witeye iteka, uteye iteka imiryango yanyu, uteye iteka umukunzi wawe ndetse n'ibyanzu muri rusange, uteye iteka n'Uwiteka wiyabahuje mu rukundo. Ariko nanjye reka musabe ibiganza bimwe, umutima umwe, iteka bizorohera w'ababyeyi ngo umusumbira byose bibaho ku isi, uwo mukuye mu basore uyu munsi ukamushyira aho ashaka mu muryango, ngo n'irungu ryahora ari ryinshi, ngo n'iribuye mujya ari umwe, ariko aho yareze arahagije. Kubera uyu munsi ugiye kumusanga kandi umubere umunyamabanga, unamubikire n'ibifaranga. Akandi kantu keza rero, Seti yaravuze ngo nk'igitandaza ashakura ngo benshi mubyare bukuru na butoyi, iminani na cumi na misago, maze urugo rwanyu ruzira irungu, rugire ibituruka n'ibitaha. Ariko nanjye reka musabe ibiganza bimwe, umutima umwe, iteka bizoreha. Seti, umukunzi wawe twawe uyu munsi, abasore b'isi nabo barabazi, bamwirutseho birenze amezi, bafite ubutunzi bwinshi kandi amahera menshi muri banki, imodoka nyinshi mu rupangu ndetse n'inyambo mu mirambi, ariko bose yarababenze. Ijambo "sinyereteka" yaribwiye abasore benshi. Kubw'iyo mpamvu rero uzi umukunda utamuvanga. Ariko nanjye reka musabe ibiganza bimwe, umutima umwe, iteka bisohoreha. Akandi kantu keza rero, kujya uwo ababyeyi. Akandi kazina kiwe ni Muzirankoni. Kize kizire kiziririzwe kumukubita ikofe, kuko niwabo cyazira ubwiza amakengo baze mutaha. Ahubwo mva nkubwire inama: niwumva ushaka kumukubita utashye wagasinze, ufise imbaraga nyinshi cyane, uzamukubite ca gitenge kimwe ciza ca bazin kizomubera uw'abavyeyi. Niwumva ushaka kumwongera, maze umwongere ka karato kamwe keza ka hotaro aje agatambukiramo, maze abaturanyi batangare ngo dore umukobwa yashatse neza, nayo twe twaribeshye. Rugero, Rugero, nako uwabazi uhamagaye kangahe ndi? Eh? Ko wajya kuvuga ko utazarira, uzaba wishimye wasetse, none uyu munsi ntabwo twaguterekeye kabona ribonye umusomye ucuruza byagenze bite? Ariko gihe twongere tukubwire, bidukundiye ndumva wakwemera tukagusibye, ukawusezeza ihehe usiga umuryango. Erega mawe, natwe ntabwo bitworoheye, sibyo mama? Kuko ubona ikintu biratugoye, ariko kandi sinakoshye nakuze gende, ntabwo ntituzagusura. Ibyanzu turagukunda cyane, kandi iteka tuzagukumbura. Kuko mu Rwanda nzaba hafi, umpamagare nzitaba, dore ko twatuje. Tambuka n'inyambo, umusatsi n'umuseko, umukobwa wo mu bintu, utwinyo twirabura, amaso nk'ay'inyana, intoki nk'iz'abahima. Ni ukuri mubyanza duteye ishema, kwifura birakubera. Ubundi abatasi ababyeyi, inyama ihatse ibirezi mu Rwanda, bizahuza n'abarizwa, abatumushaka babuza mu nkera aratubuza, abatamufite baramwifuza. Iby'ubundi ni urukerereza, iseko ye nta cyishimo gusa, ikindi imbere cyera ubufana, icyo atarwaye ngo ntacyo afite. Inama atanga zo ni zahabu, ababeshye ko ari amabuye bagira inama ya karore, kuko nyirabyo niyo barebeje. Seti igenda bitewe n'umucuruzi wakugendereje, niba umutari nzasiga sasa wese tuba ariko umutima tuwuzi usumba ino sare. Maze rero mbifurije kuzajya abakobwa, mbifurije isa n'ihirwe, muzaturagure n'utunani, mwahire abandi babone uko bakora rwo abizi ko usura umuhanda wa leta. Barakoze cyane. Baranyihanganira, njyewe nasaraye, naraye ntegura indirimbo nifuzaga gutura umukobwa wanjye. Impamvu mwita umukobwa wanjye ni uko mbabera umutoza kandi bahamagara nk'umubyeyi mu byanzu tubanamo mu muryango w'abasizi n'abanditsi. Gusa twishimiye intambwe y'ubu babyeyi Viviane, dushimiye ababyeyi uburyo mwamureze, turi kumwe nk'uko bigiye gukomeza. Yatubereye urugero, uyu munsi tumwise umusizi mukuru. Tuvuye kuri icyo, twateguye impano nyinshi zirimo iyo nasaba Joel akaza gushyikiriza bugufi, ndetse n'iki gitabo gitabyemo byinshi twagiye twifuza kumubwira. Ariko kandi nubwo ntari bubashe kugorora umuhogo nk'uko nabyifuzaga nimugoroba, muranyemerera ibyo nifuzaga kumubwira nabashije kwandika hano. Ntabwo ndi bugendere mu manota nk'uko nabyifuzaga, ariko nibura ndabimubwira mu magambo. Aragiye utwikundiye, uwo twakunze iseta ataramumenya, amumenye nawe arushaho. Ndaguze kera ataramumenya, kwiyogoshesha ari ukumaraho, kwitetera rihoraho, naho kwitonda ari rugero. Seti ubwo amumenye ararusheho. Ngaho abageni duhuza ibiganza, natwe basangwa duhuza ibiganiro, ngo twemerere ibyanzu duhabwe umurundi, ubundi dusezere ku rukundo muri uyu mwanya dukomeye ku rukumbuzi. Ibiganza bimwe tuvuga si ibyo b'intoki mubona, ibiganza bimwe tuvuga ni indahiro y'ubumwe mugize. Imwe ukebuka iteka ukirima icyaha, wabiriye ugasingiza Imana, utirinda ibariye Imana ni data. Ibiganza bimwe buri kimwe kirinda icyacyo kugwa cyane, ahandi kirinda kuva. Maze rero Sumba ya Rwamanywa, dore kuri we ni we Imana nzima. Nguyu urebe umukobwa wa data mushingwangendo, uwo ni uwawe, uramugira umugore cyane igisonga, uramwibagiza inyuma ye, ni uw'ababyeyi, kuba imfura bihore bimubera. Uramumara urukumbuzi bwo gukundwa n'inzozi ze, dore arabinyotewe ntaharizi. Yagukunze urwo hasi no hejuru, agutegereza iminsi itayega, cyo uzabimwitura. Yahakanye abigokana rw'amarinka, hari isezerano wagiye aguhaye, ati: "Nzagutegeza ndi uwawe, shange rya Kibogora." Indahiro isohoye kuri yo isezerano, iyayita niyo nzima. Ngaho ukunde, dore n'uwawe wese, urasumbye nyamweru, umutuze mu ijuru rye. Dore aragukunda, ni we ndahiro ye. Ntakibuke inkuru zisanzwe itagira umutima, urukagukebutse ajya kubonamo inzozi ze. Wenda ntafite ingufu nyinshi zo komoka, gusa afite umutima mugari wo kondora. Muhorana guhorane, uwasuye atahaseka, maze umuvure imvune zose yagize zo kugutegereza. Uramubera Rutagambwa, nawe akubera umwami urefu, mubyare Cyomoro na Marayika, gusa uzaturire n'icyanzu. Maze nawe rugero rwacu, uribuka iteka indahiro yawe, uribagirwa inyuma ugende ahatazibukwa seta adahari. Dore ni isezerano ushoboye kurinda, uramwihe wese ari nta na gato uzigamye. Umusa n'umukecuru humure, turahari, tuzaba hafi. Bucura bwa tatu, tuzaba tugukunda. Udukomeye ku rukumbuzi, dusezeye ku rukundo. Umugisha murajyane kandi muhorane. Shangi Burimba, uruba rurabaye. Barakoze cyane, ni ibyanzu kandi bafite n'impano ikomeye cyane. Abashaka kwinjira mu byanzu ubwo bafite aho bazajya guca, bazaca mu cyanzu n'ubundi cyangwa bazaca mu marembo? Irembo ryabonetse kwa Seti ni nyabagendwa, niyo mpamvu twasabye abari aha ngaha iki gitabo gitabwemo intekerezo ya buri umwe witabiriye ubu bukwe, muze kugenda mwiyanditsemo inzibutso dushaka kubasigira, bazahora iteka bazizirikana. Buri wese arandika? Buri wese ariyandikamo. Imana babwira itangazo amashyi cyane ko aba basizi b'abahanga ni impano ikomeye cyane babahaye. Hanyuma hari impano imwe isigaye, ndagira ngo musangire yandika irasembuye.